kora bedirero abedi twaramwifuje ibyo rwose no kuri twaramwifuje nk'ubuyobozi abakunzi bagiye batubwira kandi koko ni no mukinyituzi wakinye championa mu Rwanda nk'imyaka igera kuri nahari ngirango niba ntibeshye turamuzi no mukinyi mwiza waza gafatanye n'abandi tukagira aho tugera tukabikadufasha muri Rayon Sports twanaganiriye nawe n'ubu ibiganiro biracyarimo hagati ya Rayon Sports na Bedi kugeza uyu munsi ibiga kugeza ejo n'uyu munsi mbyutse nza hano ibiganiro turacyaganira turamushaka nawe aradushaka dushobora kugira imana ku mpande zombi tukumvikana akaba yaza kandi ibyo turabikorera mu nyungu za Rayon Sports n'inyungu z'abakunzi ba Rayon Sports kuko yaza akadufasha mu kazi nakubwiye mu rugamba nakubwiye rwa championa tugiye gutangira na competition zindi ndetse na kuba Rayon Sports izakina imikino nyafurika ubu rero turimo turaganira natwe turifuza ko ibiganiro byagenda neza kugira ngo aze dufatanye president ukazaguha uyabona mukiramukanya cyangwa se mwiramukanya bigeranye n'uko na Bedi mwatangiye naho mugeze ni iki wabwira abakunzi ba Rayon Sports icyerekezo cy'ibiganiro abona kiganisha hehe bigeze nko kuri kangahe ku ijana uko bivuze nta maboko aguha naho ibindi ni kontra umuntu areba inyungu ze mu nyungu rero nta kuguha nta rukundo rero arimo ni inyungu z'umuntu umwe muri iyo kontra ni ukuvuga ngo hari ibyo yifuza natwe hari ibyo twifuza hari ibyo hari kontra y'abakinnyi no kwenda abenshi ntibabyumva bajya no gusinya gusa cyangwa ni habamo byinshi harimo amafaranga wamuha amugura imyaka iyi hari umushahara umuhemba ku kwezi hari kuvuga ati ndamutse nshaka kugenda iki gihe n'iki byagenda bite duvuga ngo harimo ingingo nyinshi ziganirwa so kugura nk'ugura ikintu mu mangazini izo rero mushobora kumvikana ku mafaranga umugura wareba payroll cyangwa se ukuhemba ugasanga mukaba muganira ku mushahara wavuga uti umushahara tumvikanyeho ariko ejo cyangwa ejo bundi ikipe yashaka nagusubiza asigaye cyangwa se byagenda bityo cyangwa se nijye wakwivuganira nayo si wowe icyo nacyo ni ikindi kuko kugura umukinnyi ni ukuza agakina ariko harimo na business ushobora kuba wamugurisha urugero Onana iyo tuza kumugurisha tukimufite tuba twaramwungutsemo ariko yaguzwe yararangije amasezerano ibyo ni uburenganzira bwe nta urumva rero iyo nayo ni ingingo ikomeye kuko uwo muntu waguze watanze amafaranga aramutse agiye kontra itarangiye hari icyo wagombye kumwungukamo izo ni ingingo zitandukanye hari igihe umbwira uti genda gushaka imyaka ibiri ati gihe ndashaka umwaka umwe so ibyo ndabisobanuye nyine ariko kontra iganirwaho harimo detaye nyinshi ariko kugeza ubu turagenda tuzumvikanaho ariko kubwira ngo bigeze kuri 95 kamwe konyine gashobora gutuma bisubira inyuma umushahara twamwumvikanye amafaranga twamwumvikanye icyo ni nacyo abantu benshi bumva mu mutwe ariko haza ati urampa ibiri ati ndaguha umwaka umwe icyo mukakenerwaho bigasa cyangwa se uzajyamo prime y'amadolari 200 uteze 200 aruta nayo umutoza abandi bagenzi bawe mu bana duhaya ko ayo tugena aramwe kuri bose baba bakoze bose bazumva hawa ya wenyine bite icyo kikaba cyaba ikibazo ariko turimo turaganira aratwifuza turamwifuza twifuza ko yadukinira ngo tubirimo ntabwo bizatinda tuzagira abakunzi bacu aho bizaba bigeze habwirwa benshi hakumva bene